Mwiriwe neza? Ese nawe waba uri umwe mu bakoresha iyi nsigamugani igira iti "Agenda nk'Abagesera", ariko nyamara ntumenye inkomoko yayo ndetse ntumenye n'ikirari cyayo? Ibyo rero nibyo tugiye gusobanura. Umwami w'u Rwanda Cyilima Rugwe amaze gucyura umugore wa Nsoro witwaga Nyanguge, nyina wa Kigeli Mukobanya, aribwo u Rwanda rwahimbye umugani ngo "Umwami uraguza yatsinze ubuguza", bashaka kuvuga ko nyine Nsoro yahugiye mu kubuguza, naho Rugwe nyine akaraguriza gutsinda Ubugesera. Nsoro umwami w'Ubugesera yari afite umugaragu w'umutoni we Muganza. Bukeye u Rwanda rumaze gutsinda Ubugesera, Muganza aracika, acikira i Burundi. Ahageze bamufata nabi, ajya i Karagwe. Agezeyo nabo bamufata nk'i Burundi, naho arahava. Mu nzira agenda ngo aribaza ati: "Mbigenje nte ko ninjya mu Rwanda bazanyica, kuko nari umutoni wa Nsoro?" Apfa kwihangana asubira i Bugesera. Agezeyo ahasanga Umunyarwanda wahagabanye nyine witwaga Gasigwa. Akoma yombi ati: "Nyagasani mutware w'Ubugesera, nje kugukeza, uzampake ndetse undeme amaboko n'amaguru." Nuko Gasigwa aramwemerera. Muganza agumya kumuhakwaho kugeza igihe Gasigwa amugabiye inka z'imbyeyi eshatu z'umuriro. Amaze rero kuzibona yongera kwibaza ati: "Ubu ko ngiye guhakwa i Bututsi kandi nari umugaragu w'ibwami bizamera bite?" Ubwo yavugaga ko yari umugaragu wa Nsoro. Yegera Gasigwa aramubwira ati: "Naragushimye ko wampaye umuriro, none ndagusaba ko uzansohoza no kuri Cyilima." Gasigwa abaza Muganza ati: "Ese wabonye ko njye naguhatse nabi?" Nuko Muganza aramusubiza ati: "Icyo mbigusabira ni uko wamungezaho nkishingana, kuko mu Bugesera bampiga bavuga ko nari umutoni wa Nsoro." Gasigwa ati: "Nzamugushyikiriza." Nuko bukeye basanga Cyilima i Kigali. Bagezeyo Gasigwa abwira Cyilima ati: "Nkuzaniye Muganza uyu nguyu wahoze ari umutoni wa Nsoro, yansabye ko mukuzanira ngo mwibonanire, ngo hari icyo ashaka kukubwira." Bahamagaza Muganza, Gasigwa aramusohoza ati: "Nguyu Muganza wansabye ko nzamukugezaho ukamushingana mu Bugesera, kuko bamwanga bamuhora ko yari umutoni wa Nsoro." Rugwe yumvise ko Muganza yari umutoni wa Nsoro biramushimisha cyane, kuko ngo namuhaka akamutonesha azamuyoborera Ubugesera. Yari azi neza imico yabo. Cyilima abwira Gasigwa ati: "Taha, naho Muganza turagumanye." Gasigwa arataha, nuko asubira mu ngabo ze z'i Bugesera. Muganza asigara i Kigali, nyine asigara i Kigali kwa Cyilima Rugwe. Arahakwa, ubuhake buranoga. Rugwe aramutonesha cyane kugira ngo azamuyoborere Ubugesera. Haciyeho iminsi Cyilima atumiza Gasigwa ngo aze kumwitaba. Nuko Gasigwa araza agana i Kigali aho nyine Rugwe yari atuye. Rugwe ati: "Nshakira inka 100 n'imisozi ubimpere Muganza." Gasigwa ati: Ni ibyo gupfa ubusa, nzajya kubimuha. Cyilima ati: "Bizapfa ubusa bite?" Gasigwa ati: "Ni uko wabinyaze Nsoro, none ukaba ubisubije mwene wabo." Ibyo Gasigwa rero yabivugishijwe n'ishyari, kubera ko yari yabonye Rugatonesha Muganza. Cyilima abwira Gasigwa ati: "Ntacyo bitwaye, nzaba mbyirebera." Ubwo Muganza abona inka n'imisozi, akomeza n'ubutoni bwe. Gasigwa abonye Muganza atonnye cyane, ishyari riramushengura, akeka ko bazanamugabira ibyo yari arimo. Nuko kuva ubwo Gasigwa agandisha ya misozi Muganza yari yaragabanye, abuza abantu kumugemurira Kigali, ariko akabigirira rwihishwa. Muganza yatumiza ingemu akazibura. Bukeye inzara imaze kumurembya n'abo bari bari kumwe, Gasigwa yoshya bagenzi be n'abagaragu ba Cyilima ngo bazabwire Muganza, bamutera ubwoba, bamukangisha yuko Cyilima agiye kumutanga akamukurikiza Nsoro. Muganza rero amaze kubyumva ashya ubwoba, nuko agira ubwoba bukabije n'abo bari bari kumwe, niko gucika ijoro ryose ajya kwiyahura muri Cyohoha. Bukeye muri iyo minsi, Cyilima abaza abo bari bari kumwe ati: "Ese ko ntakibona Muganza, abahe?" Abandi bati: "Yaratashye." Rugwe ati: "Agataha amennye?" Abandi bati: "Niko Abagesera bagenda." Niyo nkomoko rero y'iyo nsigamugani, agenda nk'Abagesera. Niyo nkomoko nyine, iyo babonye umuntu unyonyombya adasezeye bavuga ngo agiye nk'Abagesera. Byaturutse kuri Muganza, uwo bateye ubwoba akagenda adasezeye, ndetse byanaremba akiyahura muri Cyohoha. Kugenda nk'Abagesera ni ukunyonyomba rwihishwa. Rero ndabashimiye cyane mukurikira umuyoboro wacu Menya Vuba Ikinyarwanda. Igira ibintu byinshi, haba hariho ibintu byinshi. Uyu muyoboro ni ingirakamaro ku Banyarwanda ndetse n'u Rwanda muri rusange. Ndabashimiye.